Yusuf Omal. Chemeka. Yusuf Omal. Chemeka mpira shaka Dadzi, atasiora Dadzi. Funga! Gabriel Dadzi kumurangara bw'abadefenseri umupira bacometse uwitwa Wataraji yageze overconfidence as ku plan swa kwa ugeraho arinjira akora interi nambwe imwe ebyiri eshatu yinjira mu rwego mena ko ara kontrole n'uburyo n'uguru kwiryo atari shot ry'iboso muri angle ferme umuzamu niyongera patience wari wafunguye izamu umupira tujya mushundura